Inzobe, nari inzobe cyane. Mushake umwana w'inzobe wari uri hano, ngo nimumubura uyu aha hantu mwabahishe mwese turabica, ngo kandi turagaruka saa 11. Hanyuma bagize Imana babona ndaje rero, banshyira aho ngaho baraturinda. Saa 11 haza igitero, igitero kirimo abantu benshi cyane, kiravuga ngo wa mwana yabonetse. Badushyira imbere, baradushorera, baradutwara. Nari ndi kumwe na bashiki banjye. Ubwo twari twarageze aho turabonana, twari dufite ka bucura kanganaga n'uyu nguyu. Yesu ashimwe cyane. Ka bucura kacu kari agakobwa kanganaga n'uyu, kagira ubwoba, karambwira ngo ngahe ibiryo. Ariko kubera ko twari dufite ubwoba, nawe nari bubikure, ndagacecekesha, ni nta biryo bihari. Bahita badushorera, batujyana ku cyobo. Reka mbabwire, Imana ivuga. Yesu ashimwe cyane. Badushoreye, baratubeshyaga kuko twari abana nk'100, babonaga ko turi bubacike. Baratubeshye ngo bagiye kudutwara ngo ni Kabgayi. Hanyuma tugeze ahantu ku mashuri, ngewe numva ijwi rirambwiye ngo, kandi nari umwana w'imyaka 12, nta nubwo nari nkijijwe, numva ijwi rirambwiye ngo ntabwo babajyanye Kabgayi, babajyanye kubica, ngo hagarara usubire inyuma. Abari badushoreye bari benshi. Nahise mfunga feri, ndahagarara. Icyambwiye yuko ari Imana ni uko banciyeho abana bose n'interahamwe zashaka kutwica, ni uko bancaho ntibambona. Ndakomeza ndahagarara. Bageze nko muri metero 10, ngewe mpita nsubira inyuma. Nsubira inyuma, mpura n'umusaza, arambwira ngo wa mwana we, ngo uruhije abantu igihe kirekire, ngo ubu noneho nibagufata, ngo dore abandi bigira i Kabgayi, ngo nibagufata barakwica nabi. Nakoresheje uko nshoboye, kuko aho twari tugiye bari bahanyeretse, bari bahatweretse. Ndirukanka mbatangayo. Ngiye kubona, ntabwo nabatanzeyo, ahubwo dusa n'abahuriyeyo. Ngiye kubona mbona batangiye gufata abana babanaze mu byobo. Mpita mfunga feri. Hari insina, mpita nihishamo, mpita mera gutya, ariko nkareba, ndebana n'icyobo. Ngiye kubona mbona bafashe ka kana twari tuva inda imwe, ndakabona neza. Murumuna wanjye wankurikiraga, mbona baramubwiye, yari agafashe gutya, ngo rekura hejuru y'icyobo. Yanga kukarekura. Yanze kukarekura, bamukubita impiri hano, noneho ahita akarekuriramo. Barangije nawe bahita bamusunika. Mpita mbura imbaraga, mpita mbura ubuzamuka, ndakomeza numana n'insina. Aba bana bose babanaga mu cyobo ndeba. Barangije bafata ibibeto babanagaho. Ubwo aho ngaho hari harimo mushiki wanjye mukuru nakurikiraga, na murumuna wanjye witwa Mutabazi wankurikiraga, na mushiki wanjye wundi witwa Olive, n'ako kana kitwa Claudine. Babanjemo abana b'impinja n'abandi batoya. Abo babanjemo bose bahita bapfa. Yesu ashimwe cyane. Ndashimira Imana yanyijije urwobo. Nijoro habonetse abagiraneza babakuramo. Bamwe babakuramo bakomeretse, abandi bapfiramo. Muri urwo rwobo havuyemo murumuna wanjye n'aba bashiki banjye babiri bavuyemo, hapfiramo ka kandi gatoya kanganaga nk'uyu. Ubwo ngubwo turongera turabonana mu ijoro bakomeretse, hari ibintu bikomeye cyane ntabasha kubisiporuta. Mwami wanjye Yesu. Ndangije ako kanya, nyuma y'iminsi 2, baratubwira ngo noneho ngo mugiye gupfa urundi rupfu. Baduha tiyoda. Tiyoda, ku batabizi bo mu mujyi, ni umuti wica cyane, urawunywa ugahita upfa. Baduha tiyoda. Tiyoda bayiduhaye, mwa bantu mwe, nanjye ntabwo nari bw'inyagambure. Baratugabanyije, batugabanya mu buryo bungana. Tiyoda iyo unyweye agapfundikizo kangana n'amazi ariya ya Nili, kariya agapfundikizo ka Nili, urapfa, n'akayiko karakwica. Ariko twe baduhaye icupa, batugabanyamo turi bane, turanywa. Tumaze kunywa, sinjye wahera, nyuma y'iminota nka 30, nyuma y'igihe gitoya, twahise dutangira gupfa. Njyewe ndavuga ibyanjye, iby'abandi simbizi. Numvishe mbaye ukuntu ari nk'urwembe bafashe bashyira mu nda, nakwinyega nkumva barimo gukeka, nkumva ahantu hose. Tiyoda iratuzengereza, iratuzengereza, hanyuma dutangira gusamba. Ku munsi wa kane njyewe ndazuka. Nzutse mbona abavandimwe banjye, ubwo ngubwo twanywe turi bane, mushiki wanjye mukuru n'uwo nakurikiraga na gashiki kanjye gatoya kitwa Olive. Nzutse mbona bapfuye. Mbona bameze nk'abapfuye barimo gusamba, ariko hashize nka 30 minutes, ako kana kandi kitwa Oliva gato gahita kagira gutya, karashiguka, gakanura amaso, gahita kamfata mu nda, gahita kambwira ngo ndapfuye, gahita gapfa. Icyambwiye ko gapfuye, kahise kanaga ijosi. Biriya bintu iyo bibayeho uhita uba mukuru, bihita byizana. Hanyuma kitabye Imana birarangira, na mushiki wanjye nakurikiraga mu minota mike, mu gihe gitoya, nawe ahita yitaba Imana, ariko we apfa tuvuganye. Yesu ashimwe cyane. We yari umupanekote. Ndashaka kubabwira ko agakiza ari keza. Agiye gupfa yarabimenye, arandembuza, arambwira ngo reka nkubwire ngo tuzahurira mu ijuru nidupfa twese, atari ko wowe nubaho uzansangayo, kuko njyewe ndagiye. Ati ndabibona yuko mpfuye. Ankora mu kiganza, arambwira ati tuzabonana, njyewe ndagiye kandi ngiye mu ijuru. Aba arapfuye, aba aragiye, nawe mbasigaranye na murumuna wanjye. Njyewe ubwo nabyibagiwe ibya Teyoda, nazutse, kandi iyo minsi yose ntacyo twaryaga, ntacyo twanywaga. Ngiye gusoza, dusoje, amaze gupfa murumuna wanjye, kubera kugwa mu cyobo n'ibibeto bamumennyeho, we n'ubundi yari yaraboze amaguru, n'ubundi adashobora kugenda. Hanyuma interahamwe ziza kumenya ko hakiri abana babiri b'abahungu bakiriho, baza rero kutwica. Baje kutwica, umugiraneza umwe araza arambwira ati wa mwana we, ndabona ukiri muzima, shaka ukuntu ugenda, bagiye kuza kukwica. Ndahunga, ndiruka, nirutse, murumuna wanjye asa n'umfata, ariko ndamwiyaka. Arambwira ati mbabarira dupfa. Ndamubwira ntabwo dupfana. Ako kanya bahita baza baramufata, baramujyana, bahita bamwica. Ndimo kuvunagura, ntabwo ndimo kuvuga en détail kugira ngo ntabarambira. Bamutangiye amafaranga 200, ndababwira uko nabimenye, 200, baramwica. Ako kanya bamaze kumwica, nanjye baraza baranshaka, barambona. Hari umuntu w'inshuti yacu kera, ubwo niwe wamutwaye, amutangira ibiceri 200, ngo ubwo yaramugiriye neza, ngo si we umwishe, ngo yicwe n'abandi, ngo yabanye na papa. Noneho nanjye araza aranshaka, aravuga ati mwana wanjye, nabanye na so, ngwino tugende, hari ahantu heza nkujyanye. Ntabwo nari nzi ko agiye kunyica, ntabwo nari nzi ko murumuna wanjye yapfuye. Aranjyana, angeza ku rugo rw'ahantu bishe murumuna wanjye, aho yari agiye kuntangira amafaranga ngo banyice. Arambwira ngo hagarara aha, ndaje. Ahita aca inyuma, ajya kuvugana na wa muntu, aramubwira ngo nkuzaniye undi mwana ngo mwice. Noneho njyewe aho yansize nkaba ndamutegereje, nzi ko hari ahandi tujya. Umuntu wese uhageze hari ku nzira agahagarara akandeba. Abadamu muzi ukuntu bagira émotion, nkajya numva baravuga ngo yewe, ngo iki cyana, ngo ukuntu ari ikiyobe, ngo ukuntu ari cyiza, ngo yewe, ngo ubuse ngo barakica, nkumva baravuga ibintu ntazi. Njyewe mpita nkurikira wa mupapa wari untwaye, ngeze nko ku nguni y'inzu, numva bananiranwa ibiciro, numva arimo kumubwira ngo urampa 300, ngo uriya ngo yari muto. Undi akamubwira ati nawe ndaguha 200 ngo umunyicire, ngo mbabarira. Barakomeza bavugana ibiciro, nduma, numva napfuye. Ndangije nigira inama yo kuvuga ni rero reka njye mu gikari cy'uyu muntu iruhande rwa toilette, nibanyica bayinagemo, nta kundi. Ndagenda nihagararira aho, nifata mu maso. Igitangaza gikomeye cy'Imana, Yesu ashimwe cyane. Baraje baranshaka, barambura pe, kandi njyewe nkababona, nkumva baritonganya, nkumva nababwira ati ndi hano, ariko mu by'ukuri ntibambona, Imana ibahuma amaso. Awi, ndarokoka, mba ndarorokotse. Urwo ni urupfu rundi. Ndangije ndagenda ntazi iyo njya, nari mutoya. Nza kugera ahantu njya ku ishuri kwiga. Byageze aho muri jenoside baravuga ngo abana nibajye kwiga, noneho nanjye ndajijisha njya kwiga. Ngiye kwiga, noneho umunyeshuri twiganaga ntavuze izina ahita avuza induru, ajya kunaga muri toilette, azana n'abandi bajya kunaga muri toilette, kandi bari abana pe. Noneho bangejeje ku muryango wa toilette, hari ikintu twitaga kadende. Kadende bavuzaga abanyeshuri ngo binjire. Bavuza akadende, abana kubera batinya abarimu bahita biruka, bansiga aho ngaho, mba ndarorokotse. Ndashaka gusoza. Ibintu bikurikiyeho ntabwo nabivuga kuko nafata umwanya muri iri teraniro. Nasimbutse impfu nyinshi, ntabwo mbifata nk'ibisanzwe. Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo ihimbazwe. Iyo mbona umwanya nari kuvuga détails kuko nabonye ibintu byinshi, ariko Imana ishobora byose ihimbazwe kuko yandinze nyuma ya jenoside. Rero ndasoje ubwo. Hakoze umushumba kuko ampaye umwanya, numvaga ndimo gutindira iteraniro. Uko narokotse rero, nari mfite mushiki wanjye mukuru. Mushiki wacu mukuru yari inkumi yo gusabwa. N'ubundi jenoside yabaye ari baragiye muri bya bindi bita gacaca, ariko atarakora ubukwe. Umufiancé we yabaga i Kigali, yari yarabaye bloqué, atagera mu giturage kubera nyine jenoside. Hanyuma jenoside ikiba, hari undi muhungu wari waramukunze ariko ataramukunze. Ikiba yahise aza aramubwira ati: "N'ubundi ugiye gupfa, ngwino tugende."